Reka nkwifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV. Tugushimire ko wakoze subscribe cyangwa ukaba utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Aka kanya tuje kubagezaho impamvu zitandukanye zituma abahungu batinya gutereta abakobwa beza. Abakobwa beza tuvuga ni kubigaragara inyuma kubera yuko ku mutima ntihaboneshwa amaso. Akenshi rero uzasanga abakobwa cyangwa abagore beza kenshi rimwe na rimwe baba babereye aho nta muntu bafite ubatereta. Cyangwa se usanga yatinze kubona umugabo kandi wenda abantu bamureba by'inyuma baba babona ari umuntu byoroshye ko yakabaye amufite. Hari imyumvire rero ibiri mu bashobora kubashaka cyangwa ibiri no mwabo bakobwa beza nyirizina tuje gusangira mu iyi nkuru ikunda gutuma abahungu akenshi badakunda kubashaka cyangwa kubatereta. Icya mbere, abenshi mu bakobwa beza bumva ko ubwiza bwabo bukwiye igishoro. Ahanini uzumva umugore cyangwa umukobwa uzi ko ari mwiza yumva ahenze cyane, ndetse umugabo cyangwa umusore umubengutse akwiye kumutakazaho agafaranga, mbese akifata nk'uw'agaciro kugira ngo bakomezanye. Kuko abagabo bose rero atari ko babyumva, bamwe bahitamo gukunda cyane abo bakobwa, bamwe babo bumva ntacyo bataheba kugira ngo bagere ku cyo bashaka. Gusa hari n'abandi babyumva ukundi, bakumva ko nta kintu yapfa gutanga kugira ngo akundane n'umuntu. Ku bw'ibyo rero bituma abakobwa beza babera aho ngaho kubera yuko baba barategereje ngo barebe wenda uwazaza afite agatubutse kugira ngo abashe kuba yabegukana. Ibyo rero bituma bamwe muri bo bahura n'abasore batagendera mu iyo myumvire bakabirinda cyane. Ikindi gituma kandi abakobwa beza badakunda gushaka cyangwa guhita babona abantu b'inshuti ngo nuko bakunze gusuzugura, kuko bazi ko ari beza hari ubwo biyumva bakanishyira hejuru cyane. Kuko nta wifuza gusuzugurwa rero bituma baba bagendera kure bakishyiramo ko abo bantu uko biri kose baba bumva nabi cyangwa baba biyemera. Ibi rero biba byaratewe na bake muri bo, bityo bigatuma imvugo ibe ya rusange, bikaba byatuma na bagenzi babo babiburiramo isoko, abasore bakabasuzugura muri rusange kubera yuko baba barishyizemo ko abakobwa beza muri rusange baba biyemera cyangwa bishyira hejuru. Ikindi kintu gishobora gutuma kandi abakobwa beza babura babatereta cyangwa babura abagabo ngo baravangura cyane. Turetse ibijyanye n'amafaranga, abenshi mu bakobwa beza biragoye ko mwahuza, uri umuhungu ubonetse wese, mbese nawe udafite ukugaragara ku isura. Ahubwo usanga umukobwa mwiza kenshi aba ashaka umuhungu mwiza nkawe cyangwa umurenze. Rero abahungu benshi kuko badakunda ibintu bibavuna cyangwa bibasaba imbaraga nyinshi cyane, biri mu bituma aba bakobwa babihorera bakishakira abatabagoye mu kuba babera abakunzi cyangwa abagabo. Ikindi gituma abakobwa beza kandi babera aho ngaho ngo nuko kumenya ibyabo biba ari ibintu bitoroshye. Abakobwa beza kenshi kuko baba batinywa cyane, bamwe batekereza ko basuzugura ntibemere kuvugana nabo. Bityo rero udafite umuntu muganira bya hafi biba bigoye kumenya niba ufite umuntu cyangwa ntawe ufite. Umuhungu wese umubonye rero yamubenguka kumva ntiyabimubwira, kuko abatekereza kuko biri kose umuntu mwiza ku rwo rwego atababereye aho ngaho adafite umuntu bawubanye cyangwa umutereta. Ikindi kintu gituma abakobwa beza kandi bakunda gushomera bakabura ababatereta cyangwa bakabura ababashaka ni ukuba barisha ubwiza bwabo. Hari abahungu benshi badakunda abakobwa bagenda bigaragaza cyangwa biyemeza ko ari beza, bityo bikaba byatuma babihorera. Akavuga tuko biri kose ubwo ari mwiza, sinamujyana gucuruza ifu cyangwa amakara, cyangwa se sinamukoresha n'indi mirimo itari hejuru cyane, ashobora kunsuzugura. Ibyiza rero agahitamo kwishakira umuntu uciriritse cyangwa utagaragara neza ugereranije na babandi. Ibyo ngibyo rero biri mu bituma ubwiza bwawe bushobora kukubangamira, bukaba bwatuma umuntu agutekerereza uko utari, bityo bikakuviramo kuba wabiraho ngaho nta mukunzi ufite bitewe n'uko uri mwiza. Ikindi kintu gishobora kubitera kandi ni umutekano mushya. Aha ngaha abahungu benshi kubera bigiramo akantu ko gufuha baba bumva batatuza ngo banatekare kubera uburanga bw'umukobwa. Urugero, kuko abatekereza ko ari n'abandi bakunda uwo mukobwa, bituma ahora ku nkeke yibaza ko bazamumutwara. Yabona atashobora kubaho ubwo buzima butagira umutekano usesuye, agahitamo kubireka kuko aba yumva ashobora kubona umugabo ukize kumurusha akaba yabasha kumumutwara. Iki nacyo rero kiri mu bintu bitera inkeke benshi. Cyangwa urugero, akaba yatekereza ati wenda nzajya mu butumwa bw'akazi cyangwa ngira izindi mpamvu zituma ntaboneka mu rugo, nzasange baramunjyanye. Iki nacyo rero ni ikintu gikunda gukora ku bakobwa benshi, bikaba byatuma umuntu akeka ko nta kabuza n'abandi bazamukunda, bityo akaba yakwihitiramo kwishakira umuntu usanzwe
rimwe na rimwe abona utamuteza ibibazo ahubwo yumva yatuma atuza akizera ko nta bantu benshi bazamushidukira. Tugushimira dukomeje kubana ku Vano TV. Twari turi kubageza impamvu zitandukanye zikunda gutuma abakobwa beza kuburanga bakunda kubera aho badafite abantu babatereta, rimwe na rimwe bakaba banabura abagabo. Impamvu zitandukanye rero twari biraga mu iyi nkuru. Niba utarakora subscribe, kanda kuri buto y'umutuku byanditseho, kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye.